wa mugabo we yes wa kabayiro umukire yes ariko satani mm-hmm. yafashe inyenyeri y'ubukire bwawe mm-hmm. arayizirika ndabona warize yes ariko amashuri yawe mm-hmm. uyu munsi satani yagiye yica kugira ngo utazavamo umuntu ukomeye mbonye warakoze ahantu hakomeye ariko muri uko gukora ahantu waje kuhava kubwa kagambane mu bintu utazi you are right yeah ibyo mvuga urabizi yes I know wakoraga he embassy wakoraga muri ambassade umaze kuhava mbonye warahavanye umubabaro imana irambiye ngo inzira zawe nyinshi ugira amahirwe iyo ugiye kugera ku nsinzi y'ibyishimo papa usubira mu mubabara ibintu byawe bigape yari ngo utazi impamvu imana irambwiye ngo namabako y'abarozi yari yarafatira uyu mugisha wawe kuva uyu munsi imana igushize mu kazi kagutse ni kuwiteka avuganye nanjye amen icya kabiri ugiye kuzaba umuvugabutumwa international imana ishize inyenyeri mu ruhanga rwawe Imani izagukoresha iby'ubutwari mbonye usubira burundu ukora imirimo n'ibitangaza Imani irambye ngo ndizemera ko wandagara aha abandi baburiye amahoro uzahabonera amahoro Amen Ndakwicara Simenshi cyane Bega yo mashi yaba y'Imana Komeza ukandagire Imani iri gushyira imitsi mizima mu mubiri wawe Haleluya kuva uyu munsi Imana irambwiye ngo igiye kugukiza ntuzongera kugendera kumba gukundi tambuka unsange zinganaha ndashaka kubereka ikintu Imana yambwiye ukuntu Imana igiye kubohora buri muntu wese rebo umuntu mu maso ubwire ngo ibyo wakwikora byose ukeneye umuhanuzi ku buzima bwawe fatira uwo musore mufate n'amaboko yombi nagucika na kazi kawe murima muramwitegereza murima muramureba uyu musore mwese muramureba mwegere hino hano ndashaka ugerageze umwishikanoze umukiki ishikanoze umukiki gerageza cyane ago byakunda Kubera iki akurusha? Imbaraga. Amurusha iki? Gerageza umwishikanuza. Gerageza pak. Urabona yabishoboye cyangwa yabinaniwe? Uko niko imbaraga zakuziritse zidashaka gushobora kugira icyo ugeraho. Ugerageza gukora ugacuruza ugataha ugasha. Wajya mu kazu kadepoza kandi ziwanyuzika gukurura umugabo washatse intambara zikarushaho kuba nyinshi abana wabyaye bakabura ubwenge kandi nacyo utakoze ni ukubera imbaraga za karande zikigufasha mu byitegereze neza fata ikiganza cyawe murebe agaciro k'amavuta Itsinsibiranya hano kuri cyo kiganza. Itsinsibiranya. Murima murareba aya mavuta yisize. Murima murabyitegereza. Uriya mugabo yamukuruye amurusha imbaraga yananiwe kuntu yagira gute yamwiyaka. Turimo turabyumvikana. Yagerageje kumwiyaka yagize gute byamunaniye. Ngaho mufate. Mufate cyane. Ngaho komeza umukurure. Urabona amavuta atumije agira gute amucika kubera amavuta ibyari bigufasha bigiye kukurekura kubera amavuta ibyari bikuziritse birakuvaho tera haleluya haleluya ujye kwicarira ongera utere haleluya haleluya salama salama kwa Yesu Salama, salama we, salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama. Ukomere Imana amashyi menshi. Iyi Imana isezeranyije igira gute? Irasohoza. Ni bande bibuka cameraman wajya kudufatira amashusho hano? Ni bande bamwibuka bazamuri ikiganza? Turimo turasenga Imana yaramubwiye ngo mwana wanjye warankoreye kubwo kunkorera kwawe ndakutwaye ubu uyu mwanya tuvuga naye mugiye muri Amerika Imana yaciye inzira muhereza viza uyu mwanya tuvuga naye afashe indege rewo umuntu muri kwibwire ngo ako nagaciro ko gusenga Imana yamukubise viza rigendera iramubwira ngo warankoreye sinakwemera kupfa ubusa Hari abantu bakeneye viza bari hano tugiye kuzisinya mu izina rya Yesu uwiteka batwara ariko ni mugereye ntimuzibagiwe Yego Uyu mwaka bizarangira ugiye mama wowe n'ukuri kuwiteka ukuri kwiyampamagaye n'ubwo uri gusenga uri gusobanuza Imana ngo binzagenda gute Ingo